Iyo umukobwa ukunda uba wumva buri kanya wabikora buri munota buri segonda umuntu ukunda uba wumva mbese no kumureba byonyine witugira irari bura ku mugabo wumva yakora buri kanya nuko abamukunda hanyuma se ubundi warabikoze nje sindabikora ndacyari akamanzi anese kuramo kano gasengero ubundi abantu beki tuzi uburyo uri umusore uza abakobwa none bahite basara byashoboka yuko waryamana n'abakobwa 3 ku munsi. Tina uri umukobwa mwiza cyane. Tina muri ngiye mfite akajagari ariko nubwo mfite akajagari ejo nejo bundi akajagari ashobora kuba wowe ubwawe niwe ugomba kuba wamvura. Tina uri cyere kumvura shisho mama hirwe ya nyuma mama hirwe ya nyuma nabikoze mubutse none nyemerera umama hirwe ya nyuma ngukoreho bwa nyuma mama hirwe ya nyuma. Muraho neza mfrazi Rwanda ikazi wacu muri Hobe Inshuti Garden muri Isanga ni mu rugo iherereye mu Mbogo Gasabo ahari imbibi Nandera aho mwakirwa n'uburiza Green Company Limited. Tufitiye amajardin meza cyane, amatente meza cyane, ama big tent. Hahandi ku munsi twakira amakwabiri kandi bakabona uko ifotoreza heza. Tubafite sare nziza y'agatangaza yakira abantu guhera ku 1000 kuzamura. Kandi wanayikodesha nta kibazo. Tufite ibyo kurya byiza, ibyo kunywa byiza. Cyane ko dufite igikoni cyiza ndetse cyujuje ubuziranenge. Dufite ibyicungo by'abana wasohokana n'umuryango wawe. Kandi nawe musore ushaka gukora proposal ni karibu muri Isanga tubakorera decoration nziza itangaje. Ikaze muri Hobe Inshuti Garden muri Isanga ni mu rugo. Mwareba izo nimero ziri kuri screen mukaduhamagara cyangwa se mukatwandikira kuri WhatsApp. Ndumuranga Tina ndumuranga byagengera dukunda nibwo rukundo mandaruranda zagize inkuru yawe nanjye ngwera umuranga mu museso uzatega amaso munguki. Love is not again, it's fire, it's rain, it's in the frame. In love, in loss, and in between together with me, Tina. You are winner. Waburi single. Why did you ushaka ubwa mbere n'igente neza? Umuranga Tina ndahari. Amahitamo meza, urugo rwiza, umuryango mwiza. Nimujyanzwe n'indari nureba iyi video. Ariko uyu munsi noneho mwakunze kwandika muvuga ati Tina ati wazatuzanye umuntu akakubaza ibibazo kubijyanye n'umuranga mukaganira ku rubyiruko mukaganira ibintu bijye bitandukanye akakutubariza cyangwa se akakubwira ibyifuzo byacu. Uyu munsi rero nabazaniye umutumirwa ubushize ubwo yari hano namukoreye match ntiyakunda namuje n'umukobwa ntibyakunda none twagarukanye hano mu kiganiro. Hanyuma umeze neza? Nje meze neza ariko waramemukiye uneza umukobwa ndatega mu moto ngira gute ndangije arangije rivumbura ngo ukora mubwiye ko nagiye mu ndaya yajya mubwiye ko nagiye mu masengesho se. Impamvu rero gitafu hari abagabo biyoberanya kuko bashaka umukobwa bakomeje ngo simwe inzoga simunda abakobwa sinabyaye ugasanga mugeze mu rugo ibyo bintu mutangiye kubipfa. Wemera ko muri imisi ya none ikintu kirimo gutuma habaho icyo bita divorce za hato na hato kwa kundi ufata umukobwa ukamubishya ko wigize ufite umusingo mada wanza kugira mu wahagene umusingo mada. Ubu ni se singo mada ni urumva umusingo mada yabara mu singo mada muri comment biradufasha. Hanyuma komeza ibyo ari kutubwira na kibazo nuko vango ikintu cyiciro ukuntu rw'abantu nuko beshenye kwa hato na hato umukobwa ukunda mubwizo ukuri nawe niba gukunda akubwizo ukuri. Icyo gihe iyo bibaye ngombwa ko mubana uzarebe kenshi na kenshi ingo zikunda kuramba nago zaba zabeshyanye ariko ingo zitaramba hagati muri bo hari umwe ubabeshye mugenzi we. Ese undi jita wewe wumva inshingano z'umugabo mu rugo ari izihe? Inshingano z'umugabo nukubyuka mu gitondo mu ruturuturu akabyuka akiborosa yamara kwiborosa agakora akadushi yamara gukora akadushi atite kuvanga imvura irimo iragwa izuba ryavuye akajya guhigira umugore n'abana. Wow. Yes. Yego. Hanyuma Jitav wowe wumva mu rugo ari kiye kintu kigora abagabo ku buryo abagore bagomba kukihanganira? Ikintu kigora abagabo nukuba umugore wawe utaga umwanya mu gihe umukeneye ukamubura ariko umugore wawe umukeneye nka 8 z'ijoro kwamwa ati hello bebe mwana musashu abo batimeze neza ukamubona icyo gihe urugo rwanyu ruraramba. Yego. Hanyuma hari abagabo bakunda guhavinga fan cyangwa se bumva umugore wabo bahura
bubaka urugo Yego. ese mubiterwa n'iki biriya bintu iyo umukobwa ukunda uba wumva buri kanya wabikora buri munota buri segonda umuntu ukunda uba wumva mbese no kumureba byonyine uhita ugira irari buriya ku mugabo wumva yakora buri kanya nuko aba amukunda hanyuma se wowe ubundi warabikoze njye sindabikora ndacyari akamanzi anese none ko ubushize watubwiye yuko wabikoze ukongera ukavuga ngo ntabwo wabikoze ngo wagiye mu ndaya Gitaf icyo kintu nicyo nashaka guhora ubeshya abantu mukagenda mukabeshya abakobwa mukavuga ko mubakunda si muri rusange kuki waza muri abo bagabo babeshya abakobwa Gitaf kano kanya nuko bidashoboka ko twajyana ahantu wenda ngo twiherere umpime neza wasanga ndi imanzi uko niko kuri kwanjye ndi imanzi uriya mukobwa impamvu nayo mubwiye najya ndeba ukamwunda ese bundi bwigurwa n'iki ko umukobwa agukunda Gitaf cyangwa muri rusange abongo mubwirwa n'iki ko abakobwa muri umukobwa ushaka kumwe ati njyewe ndi umukurajeri kandi uri umunebwe ubwo ngubwo wajya mu rugo wakozaho rimwe bikaba birabaye akavuga ati ko kwisaza umubwira ngo uri umukurajeri kwamwe ati sheri najya ngo ndebe ko unkunda hanyuma turagarutse hano Gitaf ubushize namuhuje n'umukobwa nibyakunda aka kanya agiye kuvuga umugore w'inzozi ziwe hanyuma umukobwa we udukwiye hano ku Muranga Family TV numushima urambwira hanyuma tubwira umugore w'inzozi za Gitaf agomba kuba ameze ati njyewe ndashaka umukobwa utarabyaye buriya umukobwa yabyaye rimwe namwe kenshi na kenshi yagiye bikubankamira mu rugo rwanyu kuba atarabyaye mbiri na rimwe kuba ari isugi icyo cyonyine mana we nisanga atarabyaye nisanga ari isugi nubwo yansaba kugikuzimu nzajyayo kuko nzemera ko impamvu nzemera ko ari uwanjye ninjye uzaba wamwambuye ubusugi kenshi na kenshi ku bantu bakundana kuri couple iyo umubebe usanze ari umuntu we ubwawe ari umuntu umufunguye bwa mbere biguha icyizere cy'uko ari umuntu wa mbere ari we ni weshere wawe wa mbere kuko ari umuntu wa mbere mwahuye dukomeze tubwira umugore inzozi za Gitaf inzozi zanjye rero nukuvuga ngo umukobwa nisanga atari isugi nzamukaraba nisanga ari isugi nzamukunda anywa inzoga nta kibazo ndamwirukanye mu izina rya Yesu adasenga nta kibazo atari umwadeperi nicyo cyuna nubwo twanahuza yego wishakira umwadeperi ndashaka umukobwa warezwe hari ukorerwa hakaba no kororwa yararezwe niyorowe yego hanyuma umukobwa ushaka usanze nta bushake agira wabigenza ute uwo mukobwa insanze nta bushake agira nasubira ku Muranga TV ntabwo ni mu mbabarire mu ndwaneho wa mukobwa mwamwarirwariye mushake undi mukobwa muzima bivuze ngo wowe uwo mukobwa ntabwo umukeneye muvugije iduru umukobwa utagira gutarika Gitaf ati umukobwa utagira ubushake mu buriri ntago bahuza ese Gitaf ubundi kuki mbikubwiye ukumirwa cyane urukundo ubundi rureberwa aho ngaho urukundo ni ibintu bibiri kuba umuhungu ari muzima ko umukobwa ari muzima icyo cyonyine nubwo nta mafaranga mwamufite mwese muri bazima ibyonyine nicyo gisobanuro cy'urukundo hanyuma gira ikintu hano hari abakobwa badukwikiye bumva waba umugabo w'inzozi zabo gira ikintu babwira abakobwa buse baratukwiye bari kutureba no ku Muranga Family TV umukobwa w'inzobe nako kuba ari igikara ko mbese bakuvanga gira ikintu mubwira gira amagambo meza umubwira none hamukurure yumve ko nyine wamubera umugabo yego ngenda musemwe umukobwa reka nkorohereze njyewe magarari umukobwa hano kuri kamera uri kutureba yumva ko yaba madamu w'inzozi zawe hanyuma mbwira ubone nkomfirima yuko ngomba kuba madamu wawe cyangwa se umukobwa magarari yaba madamu wawe nuko se madamu Tina umeze neza shero buriya Tina rero nkumubwiza ukuri buriya urabona ko twashakanye dukundana nagushatse numva wambere umugore nagushatse nako nawe wanshatse wumva ko nakubira umugabo Tina mu gihe numva nzaba afite ikibazo nifuza ko zambere igisubizo Tina urabinyemereye ese Tina mu mvura wakwemera ukanyagirwa ntabwo wabyemera ndetse Tina mu gihe cy'izuba wakwemera kwicwa n'izuba ese Tina bibaye ngombwa kujya mu muriro wakwemera kujya mu muriro kubera iki kubera ko bwanjye kuvuga ati mfite umugabo wanjye nakwemera namwiyahurira ntabwo wabyemera Tina ndashaka umukobwa utengo ko ngo wakwemera kwiyahura ko bwanjye wakwemera kunyagirwa wakwemera kujya mu mfura wakwemera kuba anasanze wenda uyu munsi nabuze amafaranga ejo akaba yakwemera ko
ejo mo dushaka kubona amafaranga uwo niwe nifuza mu buzima bwanjye rero ntabwo nabyemera Tina ndagukarabye imbere ya kamera ndagukarabye do mukarabye imbere ya kamera ladies and gentlemen nari magarariye umukobwa ni kugera kuri kamera bivuze ngo G-Tough aramutse akubwiye ibintu byose ukabihakana yahita kwanga vuba ndani buretse nongeye nimwe ku mazanga nari cyuna navugana nawe icyo nyeneye magaciro nanjye ngo agaciro nta kindi none se G-Tough urumva hano ku Muranga Family TV utongeye ukabura umugeni ako G-Tough kungugerageza buri munsi ngo ube seriously kwicyo utaba serious ngiye uke aya ni amahirwe yanyu buretse gatoya mama hirwe ya nyuma mama hirwe ya nyuma nabikoze mubutse none nyemerera mama hirwe ya nyuma ngukoreho bwa nyuma mama hirwe ya nyuma ikosa rindi ukoze ufashe ku Muranga umuranga nta muntu wawemerewe kumfata umuranga namusabaga amahirwe mama hirwe ya nyuma mama hirwe ya nyuma umuranga ntago bamusaba amahirwe bamufata yes umuranga nubwo uri umuranga ndimo ndasaba amahirwe ya nyuma please muranga none uzahinduka gute kugira ngo uve muri bari abakobwa bo handi kugira ngo nawe ubone urugo rwawe nawe wibakire G-Tough wamaye amahirwe yo kubona umukobwa bwa mbere nzana ubusazi mubwira ko nagiye mu ndaye aranyanga umuranga wamaye amahirwe yo kuganira nawe byibuze iminota itarenze 15 kugira ngo urebe challenge urebe mind ya G-Tough usanze ndo umuntu muzima umuranga G-Tough ntabwo ndabera kuri umuntu muzima ndarwaye si kakawe yandi kuko ndi kuvuga mu buryo bwo kubaka urugo urumva uri yego wakubaka urugo ariko uranje ndajagaraje nukuvuga ngo nanjye nzakuvamo nukuvuga ngo buretse byumve neza Tina hari igihe kizagira ngabona umuntu uhuje hanyuma G-Tough kankubaza aho ngaho yego umugore wawe ageze mu rugo akagira ikibazo gituma adakora ahora aryamye ese wabyitwara mute nk'umugabo wabihanduringa gute kandi mufite n'abana nukuvuga ngo umugore musasa ari muzima afite amaguru abiri afite amaboko abiri ni mwiza pe n'izuba nyuma yaho wenda byaye ngombwa ko agira inenge cyangwa se bibaye ngombwa ko biba ngombwa ko atazongera gusubira imihanda namukunda kuko namukunze afite ibyo bintu byose nyuma yuko bibura namukunda utangiye kujya noneho mu murongo yes hanyuma ugeze mu rugo ugasanga niwe ufite ikibazo cyo kudatera akabariro mugasanga nagutera akabariro wabigenza ute umugore wanjye namugira inama yo kujya mu masengesho akihangana kuko nago namugira inama yo kujya kunca inyuma anciye inyuma nakwiyahura nge namugira inama yo kujya mu masengesho kugira ngo umwami Yesu azamufasha igihe kikazagera nanjye Imana umuntu umubiri muzima nanjye ngamukora ibyo yifuza none agusabye uburenganzira akavuga ati mugabo wanjye mwiza ndananiwe mbabara njye kubyara akana nshaka umusore basi nanjye mbona akana ese wamuhereza ubwo burenganzira na kibazo mu bintu utagomba kunsaba ko ngakona niwe kandi uri umugore wanjye icyo cyo ntabwo nakikwemerera namurindira tukarinda igitangaza cy'Imana cyangwa musaba kujya ku Muranga TV kuri Tina akaba yamufasha kujya gute kwihangana akamugira inama yes biri gutinda rego biri gutinda kandi nawe ukeneye kubona umuryango ukava mu ndangamiro ukava ku mihanda tuvugana bimaze kuba saa 8:03 saa 9 zuzuye ndamaze gushira mu mago kuko Umuranga TV yamaze ko mu mugore mwiza inzozi zanjye izuba ryanjye umwe uzamfashe mu gihe ndwaye umwe uzanabara mu gihe nagize ibyago umwe uzanyumva mu gihe ndimo ndamuhamagara uzanye brag yes ngano no wandi barwe yanyuma ikosore none ugiye kunganiriza Tina uri umukobwa mwiza cyane Tina muri ngiye mfite akajagari ariko nubwo mfite akajagari ejo n'ejo bundi akajagari ashobora kuba wowe ubwawe niwe ugomba kuba wamvura Tina uri cyere kumvura shusho ndi shusho nyine suppose ko abaye sheri kano kanya Tina ndarwaye uri cyere kumpa imiti nkavuga kira nago ndi suppose ko ndi sheri ndacyari ku Muranga ahubwo nk'umuranga Tina njya kubereza andi mahirwe ugende turekere ikiganiro ugende none numara gushyira neza ku murongo wumva nyine ushaka madamu no kubaka urugo uzagaruka hano ku Muranga Family TV hanyuma nkurangire umugore ati nshobora no kuzana n'abantu bizahita bangura ubukwe nkahita mbasana rimwe twete tubikora bikahita birangira rimwe nta kibazo ufite gahunda n'umukobwa wanjye afite gahunda nukuvuga ngo ndabashimiye amahirwe mwamaye ngiye kuyakoresha neza andi mahirwe mwamaye sinyakoreshe neza nzi neza ko igihe amahirwe muzongera kuba yo kugira imbere ahangaha kuri tira ku Muranga Tina amahirwe muzama nzakoresha neza murakoze cyane
namwe murakoze Yeah. ngagira ikintu ubwira rero abakobwa baragukurikiye bagukunze ariko harakadefu bakubonyeho gira ikintu babwira gira ibintu hari ibintu wamishe utigeze ubabwira bibagaragarize cyangwa se bibabwira abantu badukurikiye bakurikiye umuranga team icyo nabasaba cyo wenda nimusanga ndi umunebwe mwihangane ushobora kuba nawe ubwawe wamfasha kugira ngo umve muri bwa bunebwe wumva uhuye n'inzozi zanjye naguha nimero yanjye ni 0789 14 nyine uyu muntu uzambyarira Miss nyine umuntu uzambyarira Hamisi nyine umuntu uzambyarira icyamamare nyine umuntu uzambyarira comedian. Yes, murakoze cyane. True for dare wahitamo trufu cyangwa se itemo dare. Nuhitamo trufu ndakubaza ikintu uvugisha ukuri, nuhitamo dare ndagukoresha ikintu cyose nshaka. Hanyuma true for dare misamo true for dare, hitamo ikintu kimwe. Truth or dare uravuga ngo truth cyangwa se uvuge dare muri kimwe muri ibyo. Ndakoje truth or dare. Dare yeah, uhisemo dare. Yes, kuramo kano gasengero ubundi abantu break ituze uburyo uri umusore uza abakobwa none bahita basara. Wabibonye? Iyo ni dare ya mbere banza mu mupira inakoze iyo bita ni dare yajya ni dare wahisemo. Hanyuma ongera subizemo noneho agasengero muri nyisangiza dukomeze none ubu ngubu nabwo ngiye kunya nkumaze true for day. True for day. True for day. True for day. Hitamo kimwe. Hitamo truth cyangwa se hitamo day. Truth. Okay, truth. Icyazo ngiye kukubaza truth ladies and gentlemen. Jita murataka tubaze iki. Jita. Yeah. Byashoboka yuko waryamana n'abakobwa 3 ku munsi? Truth. Na wacu apfuye ajyo. Sinenge na papa wanjye nawe yizaryamana n'abagore 3 ku munsi. Namukurikije ndubwo ngubwo nago byavamo. Numwe wenyine nawo ndi mukobwa nzejya nkura nawe mu buzima bwanjye. Numwe n'ugomba kuzaba ubuzima niwe ugomba kuba umugengo w'ubuzima bwanjye bwose. Yeah. True for day. True for day no kuvango iyo idea rero ndumva nzayikoresha muri bino hina bonani. Day. Yeah. True for day. Urahitamo truth cyangwa se hitamo day? Misemo truth. Truth. Yes. Ni ikihe kintu utaravuga kibanga? Ibanga naravuga nuko wenda urugero nyine ntabwo ninagaragaza umukobwa nkunda ariko umunsi nzamagaragaza nibwo isi yose izamenya ko mfite umukunzi. Ya nibyo banga nabije. Ya ladies and gentlemen twe turi kuganira na Jita reka tugushimire cyane. Urakoze cyane. Twizere ko ugiye kwikosora ibintu byose bikagenda neza. Asante sana. Thank you.